Yes, nongeye kubasuhuza, nongeye kubaha ikaze, nongeye kubashimira, inshuti bakunzi, bavandimwe, muryango mugari Rwanda Media Group. Ndi hano muri studio za Rwanda Media Group kugira ngo mbabwire ko kubw'ibibazo byabayeho rwose umuyoboro wacu twacishagaho amakuru waje kuba wasibwa. Twaje kuba twagenda tubibabwira abari muri ya groupe ya WhatsApp. Rero ni ibyago bikomeye byabayeho kandi tugomba kwihanganira, tukagenda tubicanamo. Abakunzi, umuryango mugari, turi kumwe gatanu ku kandi kabisa, nk'uko natwe twongeye guhitamo kongera kubashyiriraho uyu muyoboro mushyashya Rwanda Media Group Plus, kugira ngo twongere tubane mu makuru akomeza kugenda atambuka, amakuru akomeza kugenda avugwa mu bice bigiye bitandukanye. Ngewe tugiye gukomeza kubana muri izi mikoro za Rwanda Media Group Plus ni David kabisa, aho rwose nubwo byabayeho rwose tutakwirengagiza ko tugomba kubana mu makuru yose agomba kugenda atambuka ku bufatanye bwanyu n'urukundo, muzamura subscribe zanyu rwose, musharinge rwose, turebe yuko n'iyi ngiyi twakongera tukayigeza kure nk'uko uriya muyoboro twari tumaze kuwugeza kure rwose. Bataramo, ni inkunga ikomeye nangiye kongera kubasaba, kandi mudahwema kungaragariza yuko muri kumwe natwe. Reka tunyure muri paje z'amakuru twagenda turebera hamwe aya masaha rwose, nubwo turi buze kugenda tuzigarukamo ku makuru akomeye dukomeje kugenda dutahura, akomeje kugenda atugeraho mu bice bigiye bitandukanye. Aho duherukanira, tuderuka kurebera hamwe imirwano yagiye ihuza inyeshyamba za M23, bivuga yuko zishyigikiwe n'igihugu cy'u Rwanda, nubwo rwose igihugu cy'u Rwanda cyakomeje kubihakana cyane. Rero nuko izi yaje kuba zagerageza icyitwa ibitero bikomeye cyane hagati ya axe Uvira ndetse na axe Fizi. Tujye kugenda tubigarukamo gatanu ku kandi kabisa. Turaza kunyarukira Minembwe. Magingo ya iyi Minembwe yigaruriwe n'ingabo za Wazawaza, Wazalendo ndetse n'ubufatanye bw'igisirikare cy'Abarundi. Tujye kugenda tubigarukaho gatanu ku kandi kabisa. Iminsi 25 irashize mu gihe inyeshyamba za M23 zatangaje ko ngo Uvira igomba kwigarurirwa mu minsi 25. Hasigaye umunsi umwe. Iri ni itangazo ryatanzwe ku itariki ya 1 z'ukwezi kwa 5 mu mwaka wa 2025. Nyamara Uvira ni uko inyeshyamba za M23 zikomeje guhura n'akaga gakomeye. Aha turaza kunyaruka cyane ahitwa Rugezi. Byifashe gute Rugezi magingo aya? Harimo bande? Ndahari kugira ngo tugende turebera hamwe ibikomeje kugenda bivugwa. Ndagira ngo mumfashe mwongere muzamure amasubscribe yanyu rwose ku bwinshi, musharinge rwose uyu muyoboro, turebe ko wakongera ukagera kure. By the way, ni ubufatanye bwanyu, ku bw'urukundo rwanyu mukomeje kubana natwe, kandi ndabizi ko turi kumwe gatanu kandi ku makuru dukomeza kugenda tubagezaho hano muri mikoro za Rwanda Media Group Plus. Sasa rero reka twihute cyane, turebere hamwe imirwano yaje kuba yakwibasira axe zigiye zitandukanye ahitwa muri Sud Kivu. M23 isa nk'iyahagaritse imirwano mu bice bigiye bitandukanye byo muri Nord Kivu, mu gihe M23 ifatanyije n'ibihugu bigiye bitandukanye biri kuvugwa yuko yifuza Uvira kuruta uko yakwifuza ahitwa Masisi cyangwa Walikale. M23 ibona yuko ngo kuba yafata Uvira ariyo ntsinzi ikomeye cyane yo kuba yahita ikora icyitwa balkanisation, ikagira icyitwa Kivu Republic. Rero M23 ikomeje kugerageza ibishoboka byose. Ni mu gihe M23 yaje kuba yagaba ibitero rwose hagati ya axe ya Uvira ndetse axe Fizi, nk'uko amakuru yaje kuba yatugeraho. Ni mu gihe M23 yaje kuba yagwa muri ambush ikomeye cyane, ambush ikomeye rwose y'igisirikare cy'Abarundi ndetse n'ingabo za Wazawaza, Wazalendo. Amakuru aturuka yakomeje gutangaza ko M23 yaje kuba yakwirukanwa muri iyo axe. Hafi ya Uvira, dore ko ari hagati y'iyi Uvira ndetse na Fizi, M23 yahuyemo n'igihombo gikomeye cyane, mu gihe amakuru aturuka yakomeje gutangaza yuko M23 cyangwa M23, igisirikare cy'inyeshyamba za M23 bivugwa yuko gishyigikiwe n'igihugu cy'u Rwanda, Uganda ndetse Kenya. Rero iki gisirikare nuko cyaje kuba cyakubitirwa muri iyo misozi ya Fizi yegereye Uvira. Rero mu gihe amakuru aturukayo avuga yuko abasirikare bagera kuri 63 baje kuba bahasiga ubuzima ku ruhande rw'inyeshyamba za M23, mu gihe ku ruhande rw'ingabo z'Abarundi ndetse n'ingabo za Wazawaza Wazalendo, amakuru yatugeze avuga yuko haguyemo abasirikare bagera kuri 7. Namwe mu makuru yagiye atugeraho twagiye duhabwa na zimwe mu mboni dufite hariya rwose muri Sud Kivu byimazeyo, Uvira ndetse Kamanyora ndetse n'ibindi bice bigiye bitandukanye biherereye muri Sud Kivu. Reka tunyaruke cyane rero, nuko amakuru yakomeje kugenda atangazwa yuko icyitwa Wazalendo, ingabo za Wazawaza Wazalendo zifatanyije n'igisirikare cy'Abarundi, bamaze kwigarurira icyitwa Minembwe. Minembwe ni axe yarangwagamo abarwanyi batwirwaneho, aba barwanyi bihuje n'inyeshyamba za M23. Rero iyi axe ya Minembwe, nuko amakuru yaje kuba yatugeraho, amakuru atariho ivumbi, ku bitero bikomeye cyane ingabo za Wazawaza Wazalendo, ingabo z'Abarundi zagabye ku birindiro by'abarwanyi batwirwaneho ndetse n'inyeshyamba za M23 bikorera muri Minembwe, nuko ibi birindiro byabo byaje kuba byasenwa ku nkunga ikomeye cyane kuri drone CH4 zagabye ibitero kuri ibyo birindiro by'inyeshyamba za M23 ndetse n'abarwanyi batwirwaneho. Ndetse bivugwa yuko M23 n'abarwanyi batwirwaneho kuhakurwa bahahuriye n'igihombo gikomeye cyane, nk'uko amakuru yagiye atugeraho rwose, tukavuga ati natwe reka tugende tuyakusanya, turusheho kugenda tuyabagezaho. Rero icyitwa Rugezi, axe Rugezi, ni uko yamaze kuba yakwigarurirwa n'ingabo za Wazawaza Wazalendo ku bufatanye bw'ingabo z'abashinganahe z'Abarundi, nk'uko amakuru akomeza kugenda atugera hano muri studio za Rwanda Media Group Plus. Reka mbashimire, reka mbifurize kugumya kugubwa neza, reka mbasibe kuzamura amasubscribe yanyu ku bwinshi. Muzamure subscribe kugira ngo dukomeze kugenda tubana, muzamure share, musharinge rwose, mucommentinge, ahasigaye dukomeze kugenda twibanira. Mbafitiye amakuru ashyushye, amakuru akomeye cyane, aho hari igihugu abasirikare bacyo bafashwe. Ayo makuru ndaje ndayagarukamo mu kanya rwose. Déploiement militaire M23 yari ikoze, abasirikare bari kwerekeza muri Sud Kivu. Ndaje tugende tubigarukaho kabisa no kwimatatura, dukubitira ikinyoma ahagaragara. Ni David mwenyewe mwenye kitu kabisa, mu gihe turi kumwe ntituzigera tubura amakuru yizewe kandi yuje umutekano, politike ndetse na diplomasi. Kabashimire, kabifurize kugumya kugubwa neza.